Iyo nyarukiye ku bitangazamakuru bitandukanye dukoresha no mu gihugu cy'u Rwanda, haba ibyandika cyangwa se bitangaza inkuru binyujije mu buryo bw'amajwi n'amashusho, yewe nigeze ku mbuga nkoranyambaga dukoresha haba TikTok, Facebook cyangwa se Instagram, ugenda ubona inkuru nyinshi zitandukanye cyangwa se poste zigaruka kuri uyu nguyu. Gusa ariko ushaka kwibaza uti ninde tugiye kuganiraho? Uyu niwe bita Gogo, twamenye kuri aya mazina Gogo Gororiyoso. Yamenyekanye mu muziki mu gihugu cy'u Rwanda mu gihe gito, gusa ariko amenshi batungurwa n'uburyo ubwamamare bwe ndetse n'izina ry'uburyo ryazamutse ari ibintu byatunguye. Gusa ariko hari ubuzima bwihishe bwe abantu benshi batajya bamenya. Uyu nguyu yakuriye mu buzima butoroshye, nko kuba yarakuze ari imfubyi ndetse n'izindi nkuru zitandukanye wamenya kuri we. Uyu nguyu yaje kwibwa amafaranga asaga 700,000. Ushaka kwibaza uti yari yateganyije iki cyangwa se yari yakuye mu biki? Ni ibintu byinshi bamenya kuri Gogo Gororiyoso tumaze kumenyera mu gihugu cy'u Rwanda nk'umuhanzi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Gusa ariko mbere ko dukomeza, kandi subscribe, usiga comment, like, tujye tubana buri munsi mu biganiro biryoheye amatwi kandi n'ahandi ubisanga ni kuri Philox TV Show. Njye uri kumva kuri mikoro ni Philox Aime, umwana wo mu ntara. Gusa ariko nkundira twinjirane mu buzima butangaje ndetse n'inkuru y'ubuzima bw'uyu nguyu bita Gogo tumaze kumenya nka Gororiyoso mu muziki. Uyu nguyu afite ubuzima bwihishe, ubuzima benshi babashije kumva bakumva yuko ari ubuzima busobanuye ikintu gikomeye kandi butoroshye. Ntago ari buri wese apfa kubwihanganira, nubwo tumubona buriya ku mbuga zitandukanye ameze kuri, hari byinshi byishe tutabwiwe. Gusa ariko nkundira twinjirane muri aka kanya maze mbikugezeho, maze umenye uti ese biravaye bikagera he. Ubundi uyu nguyu bita Gogo twamenye ku mazina ye mu muziki. Amazina yiswe n'ababyeyi ni Musabyimana Gororiyoso. Ayo niyo mazina yahawe n'ababyeyi, nubwo twebwe tumubona mu ndirimbo zitandukanye ndetse no kumubona mu bitaramo no ku ma stage akoresha izina rya Gogo Gororiyoso, ikaba ari naryo zina akoresha mu muziki. Gusa ariko nkuko bikubwiye amazina ye bwite ni Musabyimana Gororiyoso. Uyu nguyu yavukiye mu karere ka Rwamagana, umurenge wa Fumbwe, mu mudugudu wa Kingara ho mu ntara y'Uburasirazuba. Abenshi twagiye tubona ku bitangazamakuru bitandukanye bamugarukaho, abenshi batangira kuvuga inkuru bazigoreka bavuga yuko ari mu mujyi wa Kigali, abandi ngo no mu majyaruguru, abandi ngo no mu majyepfo. Buri wese akabivuga uko ashaka bitewe n'inkuru yarimo aramukoraho. Gusa ariko ntago ari ukuri. Inkuru y'ukuri nuko uyu nguyu bita Gogo twamenye kuri aya mazina ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ukuri nuko uyu nguyu avuka mu karere ka Rwamagana, mu murenge wa Fumbwe nkuko tumaze kuyibona, ho mu mudugudu wa Kingara, aho ni mu ntara y'Uburasirazuba nkuko bigarutseho. Gusa ariko ikindi wamenya kuri Gogo uyu nguyu tumaze kumenyera mu gihugu cy'u Rwanda, uyu nguyu yavutse mu mwaka wa 1989, yagarukiye mu mwaka wa 3 w'amashuri yisumbuye. Abenshi bagiye bakora inkuru zitandukanye, murabize mu gihugu cy'u Rwanda ikintu kijyanye n'inkuru zo kuri YouTube ni ikintu kimaze gukura cyane. Abenshi batangiye kuvuga yuko atigeze yiga bitewe n'uburyo aririmba indirimbo ze, nk'indirimbo bita I Need Blood of Jesus, bitewe n'uburyo ayiririmba ndetse n'uburyo aririmba icyongereza kirimo. Abenshi batangiye kuvuga yuko atigeze akandagira mu ishuri. Gusa ariko buriya Gogo yagarukiye mu mwaka wa 3 w'amashuri yisumbuye, ubwo ndavuga segonderi, yagarukiye Tronkom. Nkuko nabikubwiye yavutse mu mwaka wa 1989. Gusa ariko Gororiyoso yatangiye kuririmba ubwo yakiraga agakiza mu itorero rya Anglikani, aho niho yinjiriye muri korali ahita anatangira kujya abandikira indirimbo. Ubundi nubwo twabonye Gogo ari kuririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ku giti cye nk'umuhanzi, gusa ariko ntago aribwo byatangiye. Ubundi Gororiyoso yasengeraga aho bita muri Anglikani. Ahangaha rero nyuma yuko yakiriye agakiza, yakira Yesu nk'umwami n'umukiza, nibwo yatangiye kwiyumvamo impano yo kuririmba. Nibwo yahise ajya muri korali maze atangira kuzajya n'abahimbira indirimbo zitandukanye, kuko ni umwanditsi mwiza cyane. Na ziriya ndirimbo ze zose tubona aririmba niwe uzihimbira ku giti cye. Ibi rero byo kuba aririmba umuziki umundi yawutangiye akimara kwakira agakiza, ahita atangira kujoininga korali yo muri Anglikani. Uyu Gogo tumaze kumenyera buri munsi ndetse tumaze kubona mu ndirimbo zitandukanye amaze gushyira hanze, ntago yari afite amakuru menshi ajyanye n'umuziki cyangwa ibisabwa ndetse n'ibyamufasha kugira ngo yinjire muri studio akora indirimbo ya mbere. Rero ngicyo byamusabye kugira ngo agurishe isambu yari yarasigiwe n'ababyeyi be, maze ayigurisha amafaranga asaga 700,000. Uyu nguyu Gogo yari amaze kwiyumvamo impano y'umuziki. Nyuma yuko ageze muri korali muri Anglikani, yumvisha akeneye kuzakora umuziki ku giti cye. Nibwo yahise afata icyemezo cyo kugurisha isambu ye kugira ngo atangire umuziki ndetse abikore biriseye bizamugeze ku rundi rwego. Nibwo yahise afata icyemezo agurisha isambu ye, ayigurisha 700,000. Gusa ariko aya mafaranga yayashoye mu muziki, ariko igitangaje uyo yari yifashije ngo amufashe yose yariye amukoresherezamo indirimbo 2 zonyine nazo z'amajwi gusa. Gogo yafashe amafaranga 700,000 byose yari amaze kugurisha misambu, yaravuga ati ubu ngubu none ngiye gutangira umuziki.
uwo yifashishije kugira ngo amufashe ndetse amwinjiza mu muziki amukorera indirimbo zitandukanye. Gogo icyo yakoze yamuhaye amafaranga asaga 700,000 yose. Gusa ariko n'amafaranga barayamuriye kuko niyo tugeze mu gihugu cy'u Rwanda tukareba urwego rwo gukora audio ntago tubona audio zitwara amafaranga angana gutyo, kuko ayo mafaranga uwo yahaye yamukoresheje indirimbo zisaga 2 gusa nazo azimukorera audio mu 700,000. Turabizi no mu gihugu cy'u Rwanda n'abaproducer bakora indirimbo zisanzwe haba na Sekira ndetse haba n'abahanzi bakomeye biragoye kubona umuntu ushaka gukoresha indirimbo 2 za audio ngo zitware amafaranga 700,000. Gusa ariko nyuma yaho Gogo yahuye na Nsabimana Augustin abari utangira kumureberera inyungu ze amubera manager kugeza kuri uyu munsi niwe banakorana. Gusa ariko Gogo urukundo rw'umuziki rwakomeje gukora cyane ndetse avuga yuko ari ibintu azakomeza gukora. Nibwo yagize amahirwe ahura n'uyu bita Augustin. Uyu nguyu uri kumufasha kugeza kuri uyu munsi, uyu bita Nsabimana Augustin. Gusa ariko uyu bita Nsabimana ubwo yarimo arakorana ikiganiro n'uwo bita Gogo nibwo habonetse umugira neza amwohereza 70,000. Aya mafaranga 70,000 niyo bahise bakoreshamo amashusho y'indirimbo imwe mu ndirimbo Gogo yari afite, kandi ni indirimbo yahise ijya hanze. Gusa ariko abantu batangiye kwibaza bati ese Gogo kugira ngo akore zira video byagenze bite? Ubundi bari baramaze kumukorera indirimbo 2 za audio, izo ngizo yari yarakorewe n'uwo muntu wamburiye amafaranga asanga 700,000. Gusa ariko Gogo ubwo yajyaga ku gitangazamakuru ubwo yakoranaga n'uwo bita Nsabimana nibwo habonye umugira neza amwohereza amafaranga asaga 70,000. Ayo mafaranga niyo yose yifashishwa kugira ngo bakore indirimbo video imwe muri za ndirimbo bamukoreye audio. Gusa ariko iyo ndirimbo babashije gukora Gogo yayihaye izina rigira riti ibanga ry'umuntu ushaka kwirinda impumu, kuko ikintu gitangaje ahubwo ni nayo ndirimbo yarasigaranye gusa, kuko nubwo bamukoreye indirimbo 2 za audio indi ndirimbo yari yaramaze kuyibura. Rero ayo mafaranga abonye yese yakoramo iyo ndirimbo imwe yise ibanga ry'umuntu ushaka kwirinda impumu. Gusa ariko abantu bakomeje kwibaza bati ese iriya ndirimbo yavuze ati every day I need the blood of Jesus mu Kinyarwanda yarashatse kuvuga iki? Ubundi Gogo yarashatse kuvuga ati buri munsi nkeneye amaraso ya Yesu. Niko Gogo yabisobanuye avuga yuko ari kimwe mu bintu yashakaga gusobanura muri ya ndirimbo. Gusa ariko umunsi twamenye yuko ibintu byahinduye isura ndetse n'uyungu bita Gogo twamenyereye muri izo ndirimbo zitandukanye, ndetse uyungu abenshi bamvuga yuko atazanagera kure nkuko nababyigarukira mu magambo avuga yuko ari benshi bamuciye intege. Ubwo twamenyaga yuko ibintu bimaze kugera ku rundi rwego ndetse bigiye kuba ibintu bikomeye, nubwo twabonye umunyafrika y'epfo witwa The Kiffness yafashe indirimbo y'uyungu Gogo yaririmbyemo ati every day I need the blood of Jesus. Nibwo yafashe indirimbo atangira kuyongeramo ibicurangisho benshi tutamenyereye, indirimbo iragendera ryoha. Ni bimwe mu bintu byatrendinze ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye haba TikTok, Facebook cyangwa se Instagram, ndetse n'iyo unyarukiye kuri YouTube channel y'uyu munyafrika y'epfo wayitunganyije usaga imaze kugira views zisaga 500,000. Iki ni kimwe mu bintu byatumye abantu benshi bagaruka bahanga amaso bita Gogo, batungurwa n'uburyo ibintu byo bizamutse mu minsi mike. Ndetse n'iyo ugiye ku mbuga nkoranyambaga zo bita Gogo nko kuri YouTube channel usanga iyo ndirimbo imaze kugera kure cyane, indirimbo imaze kugira views 100,000 hejuru. Gusa ariko Gororiyo zitugurutse ku kindi gice cy'ubuzima bwe ubwo yarimo arakorana ikiganiro n'uwo bita Gerard Mbabazi cyacaga kuri channel yuriya bita Gerard Mbabazi, yasobanuye uburyo hari ubuzima kuri we bukomeye, ndetse abura uburyo asobanura avuga yuko yakuriye mu buzima bw'ubupfubyi. Avuga yuko nta hanagiraho kuba abantu batandukanye no bagiye bamwifashiriza akagenda abaho gutyo, uwo bahuje bakagumana, uwo byanze akikomereza akajya ahandi. Gogo avuga yuko ari ubuzima butoroshye ndetse n'ubuzima ajya gusobanura kumva yuko ari igikomere yagize mu buzima kuba yarakuze adafite ababyeyi be. Avuga yuko ise yapfuye mu gihe cya jenoside ndetse mama akaza gupfa nyuma yaho akurikiranye na murumuna we. Gusa ariko n'ibintu Gogo asobanura avuga yuko hari benshi babimusuzugurira ndetse hari na benshi bamugirira impuhwe, ni byinshi biba ku buzima bwe bitewe naho yakuriye. Gusa ariko Gogo avuga yuko yifuza umugabo nk'abandi bakobwa, ariko akavuga ko arindiriye uw'Imana yamugeneye. Nta magambo bita Gogo yitangarije. Gusa ariko Gogo ni umwe mu bahanzi bahagaze neza kugeza kuri uyu munsi, kuko no mu minsi yashize yagaragaye mu gitaramo cyari cyitabiriwe n'abaramyi batandukanye. Gusa ariko Gogo ni umwe mu bantu bakundwa na benshi bitewe n'uburyo agaragaza yuko icyitwa umuziki ndetse n'uburyo abukora ari ibintu bimurimo, kuko abikora bimurimo neza. Ndagushimiye warankurikiranye muri aka kanjye, nk'ibisanzwe ni Philox Aime, kandi subscribe usiga comment na like tujye tubana buri munsi ibiganiro nk'ibi biryoheye amatwi. Nta handi ubisanga ni kuri Philox TV show.